Karambizi Gracien, Vazimaziki Obed, Kamea André, Kamanayo Teotime, Kayihura Octave, Sebanani André, Kalinda Viateur, Karinganire Charles, Kanyabugoyi Fidel, Rugiriza Tarsis, Karangwa Asunta. Abanyamakuru bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane barimo kandi Murorunkwere Violette, Ntaganda François, Nyiraneza Therese, Kalisa Calixte, Nyimbuzi Alois, Shabakaka Vincent, Ntaganzwa Alexis, Munyarigoga Jean Claude, Rudahangarwa Jean Baptiste, Mwumvaneza Medard, Bucyana Jean Bosco, Bunda Félix, Kamura Saint Martin, Shimi Yudis, Kairanga Marcela. Tuyuka kandi Murera Manzi Nehemi, Nzeimana Pi, Ruhigira Calixte, Rwiyegura Ange Albert, Ruhatana Ignace, Kainamura Bedua, Rutsindura Emmanuel, Rwemarika Claude, Kwahiramungu Félix, Gasana Cyprien, Karache Claver, Nsabimana Emmanuel, Byagamba Straton, Mukama Gakwaya Eugene, Hategekimana Wilson. Turibuka kandi bagenzi bacu b'abanyamakuru bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, Rugaju Jean-Claude, Munana Gilbert, Muganza Clément, Seruvumba Anastase, Mukamusoni Jean d'Arc, Kundimana Joel, Gatera Karipofor, Mutesa Donat, Mbaraga Miras, Mudatsikira Joseph, Rutsindura Alphonse, Munyakazi Bernard, Mukama Winfred, Rukundo Emmanuel Damien, Mana Wachi. Abo bose Imana ikomeze kubahira umukuru idashira, imiryango yabo mukomere, Abanyarwanda twese, abanyamakuru by'umwihariko tuzirikane ko Jenoside itazongera ukundi, yaba mu Rwanda cyangwa n'ahandi ku isi. Banyacyubahiro mwese muri hano, our distinguished guests who have come from far and from near, imiryango y'abanyamakuru 60 bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94, abanyamakuru bavandimwe mwese mwitabiriye uyu muhango, mwiriwe neza. Nagira ngo mufashe tubanze dushime kandi dushimire imiryango y'abazize abanyamakuru bazize Jenoside yakorewe Abatutsi kandi tubafate mu mugongo hamwe n'ibyo namwe mwese natwe twese dukomeze kwibuka twiyubaka. Turibuka abanyamakuru kubera ko baharaniye kugira itangazamakuru ry'umwuga rikorera Abanyarwanda muri leta itarashakaga gukorera Abanyarwanda, kubera ko basize ubwoko bwabo kimwe n'abandi Batutsi, kubera ko barahagurutse barahagarara barema barwanya ikibi batagendeye kuko cyaba kivugwa n'abo basa cyangwa bafite ibyo basangiye. Muri uyu mwanya rero nagira ngo nihanganishe imiryango yabo bose, abanyamakuru batuvuyemo, ariko
no mu bintu bikomeye icyo bari bafite u Rwanda barakiruhaye bari bafite mikoro barayikoresha bashoboraga kwandika baranditse bari bafite no gujijinganya ntibabikoze barahagaze barema bahagarara kuri bahamagarara ubuntu baba abanyarwanda baba abanyarwanda bazima nubwo twibuka rero aba banyamakuru turanazirikana uruhare itangazamakuru ryagize mu guhembera no gukwirakwiza inzangano amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside hari ibinyamakuru cyangwa ibitangazamakuru byavuze kugarukwaho hari kugira ngo n'ingingo yaganiriweho n'abatuganiriye yibazaga ku bijyanye n'umwuga w'itangazamakuru mu gihe nka kiriya n'uruhare rw'abanyamakuru muri jenoside isesengura ryakozwe isesengurwa rya rikorewe numvaga nshaka kugira icyo ndyongeraho kandi ngira ngo ndagerageza nanjye mbivuge mu rurimi babivugagamo uruhare rw'itangazamakuru na politiki in just in one sentence I think what we heard in 1990 from 90 to 1994 we had an atypical situation context of convergence of faction towards genocide convergence of wills that facilitated and fast-tracked the execution of the genocide agenda. That convergence was coming from two very important actors. On one hand, we had the creators of opinion. On another hand, those are the journalists. On another hand, we had the formers were the creators of policies and implementers of policies. So, what happened, usually you are talking about accountability. We talked about accountability that the media should check policymakers and ensure that they are accountable. And they mean well, they do well. So what happened in my humble view is that we lost the logic of checks and balance, and the creators of policies and the policymakers, as Barore was describing it, and I think Solange as well, managed to marry, to enter into marriage with the formers of opinion. When that happens, then the society enters into darkness. So one side, they are creating an opinion that is informed by the formers of policies towards an agenda, a genocidal agenda. So, ubwo bukwe, muri ubwo bukwe, nijoro, umwijima, icuraburindi rya jenoside ryabereye. Kuba aba jenosideri barashoboye kubona abandi ba jenosideri mu itangazamakuru. Iyo ubwo bukwe butaba, ntabwo jenoside niza kuba ntiyari kugenda kuriya, kuko abanyamakuru bafashije abanyapolitiki kwigisha abaturage umushinga n'umugambi wa jenoside. Ngira ngo nacyo cyatumye jenoside nk'uko bayita iba jenoside ya rubanda.
y'itangazamakuru ritajyamo yari kuba jenoside y'abanyapolitiki umuvuduko yafashe wo kuba jenoside ya rubanda byongerewe imbaraga nuko ba bandi ba opinion formers bayigiyemo nagira ngo ariko nanone twongere turebe ku rundi ruhande turavuga itangazamakuru ibinyamakuru byagize uruhare muri jenoside ariko ngira ngo ntabwo itangaza ry'umakuru ryo mu Rwanda ryapfiriye gushira hari ibitangazamakuru bitandukanye byarwanyije ivangura byanga inzangano n'amacakubiri nagira ngo nabyo mu kwibuka twiyubaka tujye twiyibuka kubera ko birimo imbaraga zizakomeza gufasha itangazamakuru kubaka kubitangazamakuru byubaka ryo bakorera u Rwanda muri byo twavuga radiyo Muhabura murayizi Rwanda rushya cya Kameya Andrea nagira ngo murayizi twavuga Le Soleil cya Mbarushimana twavuga yavuzwe Kanguka cya Rwabukwisi Vincent Le Flambeau cyarangira hari na Kibera Inka cya Sam Gody Nshimiyimana abenshi muri aba ntibakiriho barapfuye ariko ibi bitangazamakuru byabo byabaye isoko y'ubutwari mu itangazamakuru kandi nubwo wenda twavuga ko batsinzwe kuko barimbuwe ariko igikomeye umurage badusigiye ni uko batabaye ingaruzwa muheto icyo rero ngira ngo itangazamakuru ryo mu Rwanda rifite iyo nshingano ikomeye yo kwibuka aba baryo barihaye isura rizima ariko no kwibuka umurage w'uko itangazamakuru ari ry'abaturage ibereyeho kubakorera no guharanira ko babona imyaka 25 rero yashize u Rwanda rwiyubaka uko rwiyubaka ni nako itangazamakuru ryacu ryiyubaka sindi bujye muri byinshi ariko murabizi uko mubizi amavugurura yakozwe y'itangazamakuru arakomeye muri iyi sare ndimo ndabonamo abazi ibyonzi gutangira ivugurura itangazamakuru muri 2011 maybe for those who do not know when we started reforming our media sector in 2011 and when we introduced self-regulation and when we said the state should no longer regulate the media some of our colleagues in neighboring countries were asking us if we are not crazy and if it was a good thing to do to free the media is it necessary that it starts from Rwanda and the whole region and some were telling us aren't you forgetting too soon but I think today we can stand firm and say we are not wrong. The media sector can stand and self-regulate itself. So, and I wanted to actually say, and I think I can speak even on behalf of the Rwandans, RGB can testify. In a number of surveys we do in the last, I think, three, we have been doing in the last 3 to 4 years,
it gives a pleasure to see that the media is coming closer in terms of public satisfaction, closer to other high-ranked national institutions. And that means above 80% of public opinion saying media is doing a good job. So that means not only reforms have paid off, but our media fraternity is growing, is doing better, is serving better the nation. Nevertheless, we still have the 20%. That means we still have a lot of things to do, not only in terms of satisfying the citizens, but those in the media sector, they know that there are some challenges. Some are external, other challenges are internal to the sector that need to be fixed as we continue to build our country. I won't enter into that, but I wish the media sector and other media stakeholders and actors to take time to sit and stand firm and look at the sector and embrace further reforms that are needed in the policy, but also in the practice, and making sure that the fraternity is healthier. Someone talked about the governance of the media, and I think it's Dupakier who was saying maybe all over the world you have the good, the best, the excellent, but also those that are doing some funny things. Nagira ngo rero ntarambiranye ni byiza ko nk'abanyamakuru dukomeza urwo rugendo kandi ni byiza ko duharanira kugira itangazamakuru ryiza rikaba ryiza muri content rikaba ryiza mu bakora uwo mwuga rikaba na rizima no mu byo rivuga ariko n'ubunyamwuga kazamuka. Ni byiza none ko nk'abanyamakuru turushaho cyangwa murushaho gukora itangazamakuru ry'umwuga, ariko tukazirikana amateka yacu. Itangazamakuru ni iry'Abanyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda, gifite amateka yacyo, gifite imiterere yacyo, gifite icyerekezo cyacyo. Ubwo rero iyo context, niba dushaka itangazamakuru ryiza rigomba no kubera iyo context n'icyerekezo cyacu. Dukwiye kubaka igihugu nk'inzu yacu twifuza ko izaramba. Abanyamakuru nagira ngo nanone bashimire ikintu kimwe nacyo ni cyiza kivuga uyu munsi, kuko kiravugwa cyangwa se kirashimwa. Mu rugendo rwo kubaka igihugu cyacu hari inzira twafashe yo gutekereza, yo guca ingando, tukajya mu itorero nk'Abanyarwanda b'ibyiciro bitandukanye. Nagira ngo nubwo atari igihe cyacu, ariko kuko tuvuga kwibuka twiyubaka, nshime abanyamakuru batangije itorero ryabo bakagira umutwe w'impamyabigwi, kandi bakaba barabigize umuhigo, mukaba mwarabigize imihigo wo kujya mubikora iryo torero buri mwaka. Ni ikimenyetso gifatika cy'uko mu kubaka u Rwanda rushya, Abanyarwanda baharanira kugira rwiza, n'abanyamakuru batasigaye inyuma kandi badashaka gusigara inyuma. Turabizi ko akenshi hari aho bavuga ko abanyamakuru bajya mu itorero bikumvikana ukundi, ariko ndibwira ko ari inzira ikomeye n'icyemezo gihamye cyo kugira ngo ubu bumwe bw'abanyamakuru n'abaturage n'abakora za politiki
n'abaharanira guteza imbere igihugu gukomeza kuganisha u Rwanda aheza. U Rwanda rushya twifuza ni u Rwanda rw'itangazamakuru ryiza. Itangazamakuru ryiza ni ryimakaza ubumwe bw'Abanyarwanda, ni iriharanira agaciro kabo, ni iriharanira iterambere ry'abaturage, ni iryifuza u Rwanda rutagira ikindi kirukoma mu nkokora, ni rizagira umuhigo gukomeza kwibuka twiyubaka, ni rizagira umuhigo kw'ijambo ntibizongera ukundi ritazaba amasigara cyiciro, ni rizaharanira ko bariya banyamakuru 60 bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi na biriya bitangazamakuru twavuze byabaye icyitegererezo muri uyu mwuga, umurage wabo tutawutezuka. Nsoza rero nagira ngo nongere mfate mu mugongo imiryango y'abanyamakuru bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi 94, ariko nizeze n'itangazamakuru ryo mu Rwanda ubufatanye busesuye bw'igihugu cyacu mu kubaka urwego rw'itangazamakuru, mu gukomeza kuryagurira urubuga rwo gukorera mu bwisanzure ryigenzura no gufatanya kugira ngo ribone ubushobozi bushoboka mu mikoro dufite kugira ngo ribe koko itangazamakuru ribereye u Rwanda rishobora no gukomeza gufasha mu iterambere ry'igihugu cyacu n'abanyarwanda muri rusange. Nagira ngo kandi mufashe dufashe aka kanya mufashe gushimira all the panelists, our friends who have come from very far, like Queen and Dupakie, but also our sister, and many others who have taken your time to come here to share with us your ideas. We very much thank you. Thank you also to our own, my sister and Barore, and the other contributors. Today is a day of remembrance, but also there is no better way of remembering and taking the subject of our lessons than reflecting on such an important sector as media. Murakoze cyane, mugire umugoroba mwiza, tukomeze twibuke abacu kandi twiyubaka.